namaze imyaka ikindi irenga nyobora uhagarariye perezida wa Repubulika nyobora polisi naje mvuga ngo imyumvire iri hasi baturage ntabwo babyumva byananiye by'ukuri nabyakiriye neza cyane bikomeye iby'agaciro icyo bakunda kuvuga ngo it is confidence upon confidence ni ukuvuga ni icyizere baguhaye cyongera ku kindi cyizere uhagarariye umukuru w'igihugu cyacu kuyobora abaturage ibibonebye n'ibindi n'ibihumagarariye indwi kugira ngo noneho amatwara politiki ya leta yegemo ni icyizere gikomeye cyane iby'agaciro aho waba ushaka iki kindi narishimye cyane bikomeye kandi no mu ijambo natanze aha ngaha navuze yuko nta na rimwe namutenguha biruhutse cyane cyane ko kabone n'ubwo buca mu bibazo bikomeye cyane wakora operational mistakes ariko ntabwo wakora ideology mistake aho niho hari ibintu bikomeye cyane ideology mistake nta na rimwe nta urujijo nabigiramo amakosa ahubwo nayakora nkasaba imbabazi kubera ko nayakoze ntayagendereye ariko ntabwo nakora ideology mistake ya ntabwo hemewe nari mu buyobozi buri wese ideology mistake is not allowed intara uko nayisanze mu isuzuma bikorwa mu mihigo y'ubushize mu by'ukuri yaje ku mwanya wa nyuma habaye gufata ingamba enye zihutirwa cyane icya mbere kwari ukugira ngo twongere turebe aho bitagenze neza mu mihigo tuyihutishe cyane kugira ngo imihigo tuzayese nk'uko biteganyijwe imishinga yose narayisuye yose ishinga iri ahangana nasuye mu mishinga hafi 72 uriya mushinga wa nyiramugengererwa uri on track twagiye kubareba batubwira roadmap afite kandi no kumvikana na leta nta kibazo kirimo rwose bafite target yo kugira ngo babone ayo megawati 80 cyo kuri 10 zizaba zigomba uruganda kuko ni uruganda runini cyane ariko 70 zigomba kujya gukoreshwa cyane cyane n'umuntu uyu murongo ujya kuri airport cya Bugesera cyantunguye nanavuga yuko usa naho bishimishije najyaga mbona amanota yabo y'imihigo n'icyo ugasanga biri inyuma ariko ntazi ko abaturage bumva rwose leta bumva leta bashishikarwa no kumva leta bashishikarwa n'ibikorwa byabo noneho dutangiye tujya mu nama ugasanga imyumvire irahari noneho nkatangiye kuvuga ngo birafira hehe nza gusanga wenda hari ikibazo gikomeye cyane kiri ubuyobozi uburyo bamenyekanisha igikorwa mu baturage no kugira ngo abaturage bacyumve neza bongere bagikore babishaka ntabwo ari ibintu bishimishije kuza ku mwanya wa nyuma mu mihigo iyi mihigo warasinye n'umukuru w'igihugu cyacu niba ugiye gusinya hari uba wiyemeje nyine icyiza kinarimo ni uko ni wowe ubwawe witoranyiriza imihigo nta cyo twakwifashisha cyo kutayirangiza uretse no mu mihigo ariko no mu bukene urabona ko twasubiye inyuma imyaka itanu ishize twari turi kuri 38 none birongera bisubira inyuma gatoya bigera kuri 41 muri EICV ya gatanu ejo bundi yakozwe uko niko imibare yagaragaye habaye gufata ingamba icya mbere kwari ukugira ngo twongere turebe aho bitagenze neza mu mihigo tuyihutishe cyane kugira ngo imihigo tuzayese nk'uko biteganyijwe ndetse n'indi itagomba gusinyirwa nabyo tubone twayigezeho icya kabiri ikintu kibangamira imibereho myiza y'abaturage bakunda kwita human security issues cyane cyane twibanda ku bintu birimo isuku n'isukura ari mu rugo aho uri ari ubwiherero ari uburyo ubayeho amazi kuwivuza mituweli ibi byose bituma ugira ubuzima bwiza nturware ikindi icyo turimo kwibandaho ni imirire iyo kureba utubari tugeze muri za 40 nka za Nyaruguru cyangwa Nyamagabe usanga ari ikibazo gikomeye cyane kugwingira kw'abana 40% ugasanga ari ikibazo turimo kubikurikirana rero bugufi kugira ngo turebe neza yuko
iyo gahunda yakwihuta icya gatatu cyo twihuta nacyo cyihuta muri iyo nzira ni umutekano kuri umutekano ntabwo tuvuga muri umutekano kugira ngo ugitekanye gusa cyangwa se ntaritekanye gusa ariko no kureba amakimirane mu ngo amacakubiri niba arimo ibintu byo bwenyine bisindisha ibintu bya ruswa ibintu byose bituma umutekano wa mukeya mu mago icya ikindi nanivuze cyane nifuje kugira ngo mvugeho nacyo gikomeye ni ikintu cyo ubushobozi n'ubushobozi bw'abayobozi inzego zibanze imyumvire yabiri hasi ntushobora kuba ufite imyumvire yo hasi ngo ushobore kuyobora umuntu kandi nawe utarimo kubyumva cyane cyane bijyanye n'ubuyobozi bijyanye n'uburyo werekera abantu byo gukora izo ndangagaciro ubwo bumenyi bwa politiki ndetse n'ikigufasha kugira ngo uhuze ibikorwa uhuze abayobora kugira ngo mufatanye kuyobora kuko umudugudu usanga ari abantu bagiye kuri 70 b'abayobozi ariko kenshi na kenshi tubara abantu batanu bariya komiti y'umudugudu ariko wajya kureba abafasha imyumvire mu buhinzi n'ubworozi abajyana b'ubuzima amasibo abunzi ni abantu benshi twari bazusanga nka 70 aba bose bashyize hamwe rero ukabaha ubuyobozi ukabaha ubumenyi umudugudu wakwihuta cyane